hanyuma kuri Rayon Sport hari abakinnyi bataza kugaragara mu kibuga uyu munsi nka Asana Innocent ntabwo yajyanye na bagenzi be kuko ntabwo Rayon Sport bivuze ko Rutsiro ikintu nabonye isinisha amakipe ifitemo abakinnyi bafite experience bagiye banaba bakapiteni makipe yabo kubera ko ifite umukinnyi nka Leo Kawunga yahoze ari kapiteni wa Sunrise ifite umukinnyi nka Ngiyimana Alex yahoze ari kapiteni wa Mukura ikagiramo abakinnyi bagiye batandukanye Mugabo Ciza Hussein ari muri Etincelle ahubwo afite n'umuhungu ufite forme cyane Habimana Yves ari mu bakinnyi bamaze gutsinda ibitego byinshi ubonye ko Irene mu ikipe y'igihugu ya Chan washyiraho abakongomani babiri bazanye washyiraho experience ya Gatera Musa ni ikipe igoye cyane none iri ni Rubavu imaze kwamenya yahita mu rugo kugira ngo avana amanota biragoye cyane tuzi ko umukino ukomeye hanyuma kuri Rayon Sport hari abakinnyi bataza kugaragara mu kibuga uyu munsi nka Asana Innocent ntabwo yajyanye na bagenzi be kuko yagize ikibazo baramukubise mu maso baramubabaje cyane mu myitozo yo kuwa mbere bamukomerekeje umunwa we warangiritse cyane mu myitozo yo kuwa mbere ntabwo ahari Kanamugeruje nawe ntabwo aragaruka kuko burya afite ikibazo cy'imvune kongera gukina gatandatu Sefu yongera gatandatu ni uhari cyangwa se barasubize introduction ya Suleiman Dafe Suleiman Dafe nigeze ko dushaka introduction niba ari fit bakaba bamukoresha bakamutestinga yego Robertino abonye atinya gukoresha umukinnyi yakirikare uzarebe no kuri Bafari nganye yabayaretse kubashyiramo kugira ngo abanze abo yanga mushyiremo yitware nabo bari batanyira bamutuke umukinnyi umukinnyi twavuganye muri Rayon Sport interview ya mbere hari umukinnyi twavuganye muri Rayon Sport bari bu disclosing yambwiye ngo Dafe ameze neza Dafe ari fit ngo uko byagenda kose ni gatandatu wa Rayon Sport ubanza mu kibuga ngo nta na gatandatu bahera kuri ku rwego rwa Dafe wamutubajije se nyina Ruvuyanga ko twagiye mu myitozo yo mu Nzove mwabonye ameze no mwitozo yarakoze wa mbere bro bamubanje hanze bakoze deka bamubanza hanze gato ngo ameze neza cyane bamushyiramo mu minota nka 20 ya nyuma za baro zo gutanga mu mpande z'amalonga azi kuzitanga pe za baro tanga longo zigwa muri box ya adversaire yamuze uburyo Casemiro atanga baro zo mu kirere akinyi muremure agomba kumubanza mu gikombe cy'amahoro urumva ntago ari match ya risk cyane hari match retour izabera i Kigali ku cyumweru gitaha agomba kumubanza none kuri Kiyovu akazazamo twamubonye twamaze kubona chemistry na Kevin abo Kevin nabonye kandi visi ni wameze neza ntabwo arakira bose baramukoraho muganga ashaka mu ruhura rero agakinisha Dafe Richard na Fils ahubwo Forunganye bimeze gute Forungarakize Forunganye ntacyo babonye ava mu kibuga yavunitse wa mbere kwa rugukanda ivya na cyabaza afite umunsi araba hari kugira ngo akomeze kongera rwose yaravuze ati n'ubu ngubu nje kuwa kane ariko kuwa gatandatu Dafe we nta kibazo nakanya kimufite afite confidence yes ngiye Rayon Sport ubwo ma match zombi maze kurikira kuri Radio Rwanda ziraba ziri parallel murazumva zose ko zakabaye abanyamakuru bacu Rigani ndetse na Rugangura bari kuri stade